reka nongere mbaramutse kandi mbasuhuze bakunzi ba Rwanda Vuga TV, Banyarwanda kazi Banyarwanda, aho muherereye hose mugire amahoro y'Imana n'imigisha yayo mu migabane itandukanye nk'uko bisubiramo buri munsi. Burayi, Aziya, Amerika, Australia, Afurika, za Canada, iyo ngiyo, mbese nk'uko muri iyo ngiyo mwese mbangira nti buri wese muri gahunda ze, umunyarwanda n'umunyarwandakazi, mugira amahoro y'Imana n'imigisha yayo. Twebwe tubifuriza amahoro, tubifuriza umugisha, kabone n'ubwo bamwe muri mwe baba batayashaka cyangwa umugisha baba batawushaka. Uyu mwanya mufashe mbishaka kugira ngo abazumva iki kiganiro bakumvamo urwo rusaku. Urwo rusaku nta rundi ni imvura, ni imvura y'umugisha. Turi ku itariki 29 Nzeri 2024. Iyo ni imvura y'umuhindo. Rero ikirere ntabwo byagenze neza, ariko uyu munsi uyu mwanya mfashe imvura irimo iragwa mu Rwanda. Imvura irimo iragwa mu Rwanda hose, kandi ntabwo ari imvura y'urubura nko muri ibyo bihugu bamwe na bamwe babamo. Oya, ni imvura y'i Rwanda, ni imvura y'umuhindo mu Rwanda. Ubwo mba ngira ngo benshi bakumbuza u Rwanda rwose mbikoze mbishaka, murumvamo urusaku, niko bimeze. Imvura yaguye ejo ni ku wa mbere, abaturage abanyarwanda, abanyarwandakazi hirya no hino mu gihugu barabyukira mu mirima batera ibishyimbo, batera imyaka. Nimwe mbabwira abanyamahanga bo abo mubamo ntabwo bibareba, ibyabo ni urubura, namwe hakaba ubwo izo zaneje, sinzi ibyo byorezo, iyo miyaga, hakaba ubwo namwe mubigiramo ibibazo. Ariko Imana iborohereze, banyarwandakazi, banyarwanda, ndajya nyuzamo ntuze kugira ngo mwumve iyo mvura. Imvura yaguye rero, turi ku cyumweru rwose, imvura yaguye pe. Aho muri hose, muri ibyo bihugu mubamo, muri iyo migabane itandukanye mubamo, mumenye ngo iwanyu ku ivuko, imiryango yanyu, ababyeyi banyu, abavandimwe, inshuti zanyu mu Rwanda, mu gitondo barazindukira mu mirima bajya guhinga. Hari icyo bisobanura? Kandi abo mbwira nubwo ntari butinde muri uyu mwanya muri iki kiganiro, kuko nababwiye ko hano mu Rwanda twebwe ntabwo turi inkora gusa, abari bubyuke bajya guhinga, abandi barabyuka bajya gukora indi mirimo. Twe ntabwo turi inkora busa nk'aba ngaba ngiye kubwira, nk'aba ngaba mfashe uyu mwanya wo kugira ngo mbabwire. Reka nihute rero, banyarwandakazi, banyarwanda, ibi bintu mubona ku mbuga nkoranyambaga ari aho ugera, ari aho tugera, bamwe bakadutera agahinda. Niyo mpamvu umutwe w'iki kiganiro nawise ngo nyamuna nimutabare musaza General de Brigade retired Emmanuel Habyarimana, nimumutabare inzara igiye kumutsinda mu Busuwisi, mu gihugu cy'Ubusuwisi. Nimumutabare arashonje kubera ko
ibintu harimo ushize nababwiye ngo inkotanyi zaramufunguye mwene wabo cyangwa shebuja uwari jenerali major Yuvenali Habyarimana yaramufunze amwita icyitso. Hanyuma inkotanyi ziraza ziramufungura, hejuru yo kumufungura zimusubiza mu gisirikari, hejuru yo kumusubiza mu gisirikari zimugira minisitiri w'ingabo. None uyu munsi arajya hariya uyu musaza rwose, uyu musaza bantu izo nkubari zibatera ubwoba, izi nkubari zibatera ubwoba. Iki kiganiro ngikoze muri iyi mvura irimo imirabyo n'inkuba kugira ngo nibutse uyu musaza n'abandi ba X-Fan, nanjye ndimo mbibutse ko inkotanyi zitigeze zitinya inkuba n'imvura n'imbeho n'inzara n'ibiki byose, ubwo zarwaniraga kubohora u Rwanda. Iki ni ikintu gikomeye cyane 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 cyane, ni mesaje iri spesiyale, ni ubutumwa budasanzwe. Ngira ngo uyu musaza bumugereho. General de Brigade cyangwa Brigadier General Emmanuel Habyarimana, umunyabyumba, umunyabyumba bise icyitso muri 90 bakamufunga, inkotanyi zikaza zikamufungura zikamureyanima zikamwondora zikamuhumuriza. Wena barize ndabo ngabo n'abandi zikabaturisha, hanyuma bikarangira batangiye kuzamura intugu, bazamura urutugu ku muntu wagutsinze. Banyarwanda kazi Banyarwanda bakunzi ba Rwanda Rugari TV, nawe mzee General de Brigade Editayat Emmanuel Habyarimana, usigaye usoma uko wambaye amarinete ko inkotanyi zakurokoye, ko inkotanyi zagufunguye, ko ntacyo zitagukoreye, na n'ubu koko mu myaka yawe 80 ntabwo urava ku izima, uratinyuka wowe wowe Habyarimana Emmanuel w'ibyumba hariya, ngo nibyo nabwiraga Kagame, wabwiraga Kagame nkande Costobo Caporal Sergeant, yabwira Fande ngo kora ibi ngibi, kariya gasuzuguru no kutamenya icyo wagombaga kuba cyo cyangwa icyo wari uri cyo, nibyo byatumye uhambira uragenda. Nibyo nabwiraga Kagame, wabwiraga Kagame nkandi wowe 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 Etat General BM, General de Brigade BM Emmanuel Habyarimana, wabwiraga Kagame nkandi. Ibi ngibi ubu urimo tuba tukureba urimo uravuga ibintu aya ndongo ngo byagenze gutya ngo mu Mutara ibiki byose, ubu ngubu urimo urarindagiza abantu gusa, urimo urajisha abantu, urimo urarangaza abantu ngo intambara zo muri Congo sinzi ngo Tshisekedi ngo yaje i Kigali, ibyo ngibyo ninde ubyitayeho cyangwa birakumarira iki? Birungura iki umunyarwanda? Narangiza muri ibyo nabwiraga Kagame ariko uranasuzugura. Dore iyo indisipline wowe muzehe General de Brigade Emmanuel Habyarimana, iyo indisipline mbisubiyemo inshuro ya kabiri cyangwa ya gatatu, niyo yatumye uhambira.
narakubwiye ndabisubiramo n'abandi bumvireho bakunzi ba Rwanda Rwe TV abanyarwanda kazi banyarwanda uyu musaza général de brigade BM Emmanuel Habyarimana narabwiye ngo yanyuze nji ya panya hari igatuna ari kumwe na Colonel BM Balitaza indenge inka bari kumwe n'uwari ministre w'umutekano mu gihugu rwa Kateho Bar umunsi ndawuzi imodoka bagiyemo ndayizi isaha ndayizi n'itariki ndayizi rwa Kateho Bar abiremera hariya hafi na Patrice hari ya Kimironko aho yari atuye banyura nji ya panya baruhukira Uganda barakomeza baragenda baba baranyuranye bose mu Busuwisi baba umwe yaciye ahunda agaca ahangaha icyunzi cyo nuko uyu munsi rwa Kateho Bar ari muri Amerika Colonel BM bahita za indenge y'inka n'uyu musaza bakaba bari mu Busuwisi indenge y'inka ntajya avuga shize nabikomuje mbaza Habyarimana ariko iyo ubona bahita za indenge y'inka atavuga ntacyo bikubwira ntabwo ashobora kunsubiza maze rero ntanatinze rwose nta mwanya mfite uyu mwanya nkufashe kugira ngo mwumve inkuba zirimo zirakubita izi nkuba rero mwumva muri iki kiganiro ni amabombe inkotanyi zarasaga zishaka kuyobohora igihugu kandi imvura iziri ku mutwe iziri mu bitugu zirwana ariko ntabwo zigeze zikangwa n'ibyo byombi mu rugamba zarimo birangira igihugu zikibohoye abo zarwanaga nabo abicanyi cyane cyane n'ibigwari n'inzirakarengane ibigwari ni bariya basaga hutu ariko n'uyu Emmanuel Habyarimana arimo ubugwari bwa Emmanuel Habyarimana General de Brigade BM Emmanuel Habyarimana burimo buragaragara uyu munsi nyuma y'imyaka 30 ubusa arajya hariya ngo kuri shene YouTube ngo Rahabem Akademia avuga ubusa avuga ya ndongo ararakunta ibiki aravuga amateka y'urugamba amateka y'urugamba se kujya atayaguze mbere niyo mpamvu banyarwandakazi banyarwanda bakunzi ba Rwanda Rwari TV ababishaka mumuhamagare mumubwire muti tugukorera iki kugira ngo ubone icyo urarira n'icyo wirirwa kubera ko ibi ngibi arimo ni uburyo bwo gushaka amaramuko ni uburyo bwo gushaka ibya arya ibyo yiririrwa n'ibyo ararira nuko nguko umusirikari watsinzwe amera by'umwihariko ofisiye muzima hari de brigade BM Emmanuel Habyarimana wahawe ranka n'inkotanyi ngwikenda wari majoro wowe kugera mu 2000 hari ugeze ku ipeti rya General de Brigade inkotanyi zirakwihorera inkotanyi zigaragaza ubupfura bwo gushaka kugaragariza isi yose n'abanyarwanda ko
abantu bagomba kubana mu mahoro mu gihugu cyabo nubwo zari zakibohoye zivugira ministre w'ingabo uyu munsi ntabwo urabyemera wowe myaka 24 utorongeye ugiye wowe wa musaza wowe Hey, how is that? Yabi gira tansio zikazamuka. So, abagufiti muerero. Niwa na biye ngo ni mutabari. Wa musa zawi jumba. Wigeze kuba ministre w'ingabo. Mayuko inkotanyi zibohora igihugu. Wari mu Busuwisi. Barabanje baramucuruza abateka mutwe bantagara ba Nayimana bafurora bamwimayire hanyuma ibyo bamucurujemo ntibagira icyo bamuha hari uwamuriye urwara ariko nawe washyiraho shene YouTube hanyuma ukajya ubona utudorari aho ngaho uri mu Busuwisi bari ukabihorera akaba ariko tugutunga ngaho rero abamufitiye impuhwe mumufashe generali itadi generali de brigade itadi bem Emmanuel Habyarimana inzara igiye kumutsinda mu Busuwisi banyarwandakazi banyarwanda bakunzi ba Rwanda rugaritsinda ahangaha nagira ngo mbonere umwanya wo gusaba uwaba afite kontakte ye nimero ya telefoni cyangwa uburyo ubundi buryo ubwo ari bwo bwose umuntu yamugeraho kugira ngo ejo ejobundi nzamubwire nti inzira ntibwire umugenzi afande reka mwita afande rwose ariko afande afande w'ikigwari afande w'umugambanyi afande udashobotse afande udashobotse ujya ku karubanda akajya kumena amabanga y'akazi nafande wabaye ministre w'ingabo uyu munsi akaba arimo avuga ubusa kugira ngo abone gukoramo hai do brigade bem Emmanuel Habyarimana uyu munsi nakubwiye ngo iki muzee nakubwiye ngo iki kugaruka mu Rwanda n'uburenganzira bwawe amarembo aruguye no kutagaruka ibyo birakureba rwose kumenye ngo menya gusaza utanduranyije urimo Busuwisi ubu ahantu uri mu Busuwisi urimo urajya haruka mara isaha n'iminota 5-10 uvuga ngo mwakoze ibi mwakoze ibi hanyuma byarangira muri ibyo nabwiraga Kagame ubwira Kagame wowe impande wowe Kagame wagutsinze Kagame utinya n'uyu munsi Kagame ugusanga aho ngaha mu Busuwisi ukihisha Kagame Paul nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda afande PC wabimubwiraga kandi wowe wari umujyanama we birangiye ushaka kumuhagarara ku rutugu yaragutsinze kuri feke abantu nawe n'ubu iki kiganiro mbemu Emmanuel Habyarimana uzampe nimero yawe noneho tuzavugane niba na ngombwa uzampamagare kuri Zoom cyangwa njye nzakwitumire kuri Zoom ya Rwanda rugahitira uzatanga uyu musaza banyarwandakazi banyarwanda bakunzi ba Rwanda rugahitira kubona ikiganiro afite kontakte ye azayimwe ndashaka rwose kumutumira kuri Rwanda rugahitira kugira ngo tuganire débat ouvert nawe nakibona azampamagare nimero yanjye ni 0728664667 ukomere